yacu, ikipe y'Abanyarwanda. Ni igihembo nakiriye neza n'ibyishimo byinshi. Ntabwo navuga ko ari njyewe wabyifashijemo, ni bagenzi banjye dukorana akazi ka buri munsi ndetse no gusenga Imana. Yego, ni akanya keza bimpaye kugira ngo nongere imbaraga zo gukora cyane, ngomeza kuzamura urwego rwanjye. Yego, icyo twabasaba ni uko nyine ni ukubona yuko biba bikenewe, biba ari ngombwa, ni motivasiyo yo ku mukinnyi mu buryo bwa mentoroma, bituma umukinnyi muri make mbese yumva yuko ashoboye nawe akigira icyizere muri we. Yego. Hanyuma tugarutse kuri Rayon Sports ukina gatoya, ni ikipe tuvugana iyoboye urutonde rwa shampiyona, muri weekend mutsinda murahita mwegukana igikombe cya shampiyona bidasubirwaho, umwaka wa mbere mu cyiciro cya mbere mukamukanya igikombe cya mbere cya shampiyona. Bivuze iki murimo muri camp cyangwa se mu bakinnyi bagenzi bawe, umwuka umeze gute? Already kwegukana igikombe cya shampiyona ni umwaka wa mbere muri Rayon Sports, ni ibintu bishimishije cyane, nuko twarakoze cyane. Ntago ari ibintu bipfa ubyuka mu gitondo cyangwa ejo bundi ngo wumve ngo igikombe cya shampiyona ngo ugiye kugitwara. Oya, bisaba gukora cyane ndetse tugashyiramo umuhate mwinshi, haba ku mpande zombi, abakinnyi tugatanga imbaraga zacu ndetse n'abayobozi bacu nawe bakabidufashamo cyane. Rero yuko murabona yuko nk'uko bivuze duhagaze neza, turimo turashakisha uburyo tugomba gukina umukino wo muri weekend tukawutsinda, oridena ugahita udushyikiriza, ni nkaho uzahita utugeza ku gikombe, nubwo twabona atari umukino wa nyuma, ariko biraduha amahirwe yo guhita dutwaye igikombe dutsinze uriya mukino. Yego. Ni iki murimo gusaba abafana ba Rayon Sports cyane cyane kuri uno mukino wo muri weekend? Ni umukino ukomeye, ni umukino ufite byinshi usobanuye ku ikipe ya Rayon Sports. Mu by'ukuri rero ikintu nasaba abafana ni ukuzamanuka ari benshi bakaza kudushyigikira, cyane ko iyo tubabona hafi yacu turi mu kibuga tuba tubona yuko hari abantu baje kudutera ingabo mu bitugu, natwe tukavuga ati tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo dutahe twishimye ndetse n'abafana twabashimishije. Yego. Imbere yanyu haracyateretse ibikombe bibiri, ubu ni icya shampiyona mushobora gutsindira muri weekend, hari n'igikombe cy'amahoro. Wowe hose n'ubwa mbere uri gukina byo ku rwego rwo hejuru, ni ibintu byoroshye kuba wabikora gutwara ibikombe bibiri icyarimwe? Birashoboka cyane, nibyo navuze, bisaba nyine gukora, bisaba gukora, bisubiramo, bisaba gukora. Ntabwo ari ibintu biza mu gitondo, biza uyu munsi ngo uryame mu gitondo uvuga ati igikombe cya shampiyona nagifite ndetse n'icy'amahoro. Oya, bisaba gukora cyane. Icy'amahoro ntabwo turi kukirebaho cyane, icyo turi kureba mbere na mbere ni igikombe cya shampiyona, tugenda dutegura ibikurikiyeho, ibya mbere twabanjije kubisoza. Yego. Murakoze nawe. Ishyaka n'umurava, wayimama ndaraye, ayimama ndaraye, wayimama ndaraye.